Kurusha n'abakinnyi. So mbaye ikaze cyane kuri Mu by'ukuri Sinode uriya niwe TV Show. kapiteni Nk'uko w'iriya mubibona, turi kipe, kuri Miami ngira ngo Beach, wabonye mu ko mu by'ukuri by'ukuri aho tugiye nubwo bamutsinze kwenjoyinga ibitego ubwiza bw'aya bigera kuri mazi. 5, So mu gihe yisekeraga cy'impeshyi bati usanga abantu benshi ibintu barimo ntabwo baza kuri Miami Beach, mu by'ukuri abasaza, abakecuru, abakiri bato. So nka Sinode TV Show, uyu munsi twifuje kugerageza kugira ngo twumve mu by'ukuri Nta kintu uburyo kibi, aya imipira mazi myinshi yagiye ameze. atakaza. So wagwan Hari abantu benshi bababaye bakimara kubona nyakubahwa Perezida Paul Kagame ageze muri stade, ufungure inzogera, bagahita utere like, ujye batsinda kuri comment, ikipe ya APR utubwire igitego. mu Wowe by'ukuri ese wabibonye urabona gute muri kino make, kiganiro niba gute? wari uri So kuri televiziyo guys, rero cyangwa kuri mfite stade? ubwoba, urumva ngiye kujyana microphone mu mazi nyine, ni uburyo kugira ngo nanjye nenjoyinge, so numve uburyo ano mazi ya Miami Beach ameze. Yeah, ngiye kwambara Muri make bamuhaye uko mbibona, ikaze. ariko mfite ubwoba nubwo amenye kujya mu mazi kabisa, nta nubwo mbimenyereye tu. Uriya mutse uri nk'umuyobozi w'ikipe, n'iki wakorera iriya kipe? Mfite ubwoba, ntabwo mbimenyereye, ewana ni danger. So nagiye Okay, urakoze rero cyane. Hano yari Yeah, ku Nkuru nagiye TV, ikiganiro kabisa, ubu cyitwa ngiye buri kimwe gucuranga, ngiye kumva uburyo amazi ya bizigaragaze. Miami Tuba Beach dutembeza ameze. kamere zacu mu So, turere tugiye rero, dutandukanye tw'igihugu, ngira ngo dushakisha abafite nk'uko impano, mubibona, yaba nanjye gukina njyenyine, filime, hari abantu comedy benshi cyangwa cyane. se So hari ibindi abana, bigiye hari bitandukanye. urubyiruko. So niyo Amateka, mpamvu uvugabutumwa, ngiye kujya muri ano mwese mazi kugira ngo turabakira. numve uburyo Reka ameze. tutangire no muri Hey, tugenda go! tuganiriza abantu bagiye batandukanye. Ndabona hari hirya mu by'ukuri shoot imeze nabi cyane, ngira ngo wamerekeza Nagiye mu nkerekera hariya mazi. kugira ngo mu by'ukuri tugende tuhagera turebe uburyo bimeze. Tuje hano rero ku kiyaga kugira ngo tugende tuganira n'abakontirite bagiye batandukanye nk'ibisanzwe. Guys, Rero ubwoba, wa ntabwo muhungu wanyu wakumva nitwa uburyo Mbarushimana meze kabisa. 250, turi Ubwo ku ntabwo wakumva kiyaga, uburyo meze. twaje Nyine kugira ngo urumva tugende amazi, mu by'ukuri tubagezaho uburyo ki urubyiruko ubuzima buba bumeze, yaba abakene, yaba abafite amafaranga. Uyu muri kubona hano ku mazi murimo muramureba neza cyane kabisa. Arakonje. Twaje kumureba, arimo arashakisha ifi, arimo arashakisha ifi. Rero ifi ari gushaka nimba ngo bayita kamongo ntabwo mbizi, ariko arimo arabwira abantu ngo azi no koga, muze kuncungira neza, ashobora kuza gushiduka. Mu by'ukuri arimo aroga, ariko arimo aragendesha amaguru. Umva, araryoshye. Araryoshye kabisa. Yes, ntabwo umeze gute, nababeshya. muhungu wanjye? So araryoshye, ngiye gusubiramo, ariko nawe ufite ubwoba nyine, urumva ntabwo ntuye ku mazi. Numvaga nkonje, numvaga Wumva gukonje. sinazi ibyo ari byo, ariko hari abantu barimo hirya bari ureba. So, Ndifuza urumva ko niba ugenda nko muri metero Reka 20. nongere nsubireyo twumve ukuntu bimeze. Okay. Hari Ariko umuntu ushobora kugenda urabona akantu nambaye nyine, nambaye kano kabora kugira ngo nyine kabe ari Ndimo ndabona cyane kabisa, gatanu kuri gatanu. Twagiye. Okay, reka nze Twagiye. reka nze ntambuke, ndabona ngiye ntazi koga. Tugende tuniganira muri makeya. Bimeze gute, muhungu Here wanjye? we go, nagiye, nagiye, nagiye. Ngusanze hano ku kiyaga. Mugiye koga. Ngewe nk'ibisanzwe ngewe nogera mu Niba ubwa ibasi. mbere ugeze kuri YouTube, please kora subscribe, ugende Uyu munsi hirya ku nzogera watinyutse. uyifungure. Harimo abantu bavuga ati ngo ku mazi ngo naho abakire gusa. Kugira ngo igihe cyose Snowden TV Show Ni umukire ku mutima we. ikiganiro ujye ukibona mu Nk'ibisanzwe amazina yanjye nitwa Mbarushimbavu 250. Ndi muri gahunda yo gufasha urubyiruko rufite impano kuzigaragaza, ariko twaje hano ku kiyaga kugira ngo dukomeze kugenda kwishimana Baruzuye cyane n'urubyiruko pe. rugiye rutandukanye. Hari abantu Iyi benshi ni Inkuru cyane TV Show. hirya hino, so twaze Cyangwa se kwenjoyinga wita Inkuru TV. vibe yo muri ino saba kugira ngo guys Ni icyo wabwira abakunzi bacu? Snowden TV Show duhari, turi ko Snowden TV Show twashobora kuryoshya. Ngiye koga ngarama, ariko mfite ubwoba Impano murazifite. kumva Turaza kugenda tuganira ku mpano, turaza kugira ngo twicara tugende tuganira ku mpano mufite. Ndabona hano hari umusore Ndabona wagira ngo bagarama. Muriho muramureba cyane, bayogesha amaboko gusa. Yogesha amaboko gusa nk'ibisanzwe. Murumva ntabwo menya ibintu byo koga. Mu gihe hakurya hari wagutuma ifi se. Umuntu ashobora kuba yakwenjoyinga ku mazi Bana, ngira ngo ibintu ni fresh cyane kabisa. Muri swimming pool. Man, bari kubarya abana, bari kubatanga abana, ariko ngo biterwa no kutamenya koga. Muhungu wanjye, bimeze bite se? Nanjye nisanze muri aka kazi nyine tu. Ni njye bajya bavuga ngo nitwa Mbarushimbavu. Nisanze i Masaka ndimo nshakisha abantu bafite impano. Ku mazi kuri Miami umucanga. Impano ni zose. Waza Nanjye umbwira iki? Mwavuyemo. Waza umbwira iki? Bano bantu harimo n'abana bari kumwe n'abana bagenzi Rwanda babo. ikiyoga. Ngo kubita kuri Nambonye. Ariko se buriya hari Umuntu yikenera amazi ra? Irabyumva bro, hari ahantu bari sawa. Hariya bari sawa. Sinandan TV Show. Ariko buriya waza Mwibase nkaza koga hano tu. Ariko buriya wazazana nka mukecuru avuga ati: So guys, "Mukecuru, ngwino rero tujyane ku ndumva mazi." ndangije. Hano waruze ko ari sawa. Ndarangije Hano se ko kabisa. mbona harimwo abasore So, niba bafite ibituza, ntibamujyana mwana? Ugeze kuri aya mazi kugeza na n'iyi saha, akaba aribwo ubonye iki Banamugurukana. kiganiro, please Gake wibi. kora subscribe, like. Nk'ibisanzwe ndabona nawe umuhungu wanjye yahageze. None se umuhungu ko yaje ntajya kunywa yazanye aya mazi, turayanywesha ikira? Video. Yabanje kugata.